Flow Manager, umeze neza? Kutari kuririmba akaririmbo kandi karyoshye, Ruvuyanga ntabwo ubona ibyo arimo? Oya se. Rambura amaboko, nawe uri umunyarwanda. Imbyino nyarwanda utayizi n'izina ry'Imana oya se. Bamwita Flow Manager, ari kumwe na Ruvuyanga kabisa. Aba ni abaseniya hariya. Hari mu ndamace, hari umutasi Ricardo, wamubonye. Ricardo nawe ameze neza cyane, ariko imbere gato iyo uhaje uhasanga Anta Biganiro, nawe yiteretse, aba yarakaye cyane. Anta Biganiro nta kintu ngo gishimishe yari abona. Nyarugenge Tista Shode Mike, mwari w'imikino ngo duhundire abantu. Flow Manager amwita Ruvuyanga, senior kabisa, ameze neza cyane. Umutasi Rikari nawe rwose murabona ko ameze neza cyane. Aba ni abanyacyubahiro ba ekipe ya baje gufana umupira. Of course nta muntu wa danger ba Anta Biganiro, murabona bameze neza cyane, ni abantu hatari kabisa, n'abandi bayobozi bagiye batandukanye ba Matic, ngira ngo muri kwabona. Aba ni abanyacyubahiro baba baje kureba ekipe ya Rayon Sport. Tista Shode Mike mwe imikino, iyi match iba iri live. Iyi ni VIP, mon chers amis, iyi ni VIP. Rero mujye mureba uburyo ki VIP mu by'ukuri abajeni baba bameze neza cyane. Meze bite?